Noneho imibundano n'imitakurano Jacqueline ari gukina na fiancé we w'ihabara byakomeje kuba agaterera nzamba, ngo sinzi umwe ngo ntabwo azi kunoza amabanga ye mu cyumba icyo bita akabariro, undi nawe uyu nawe ngo arwaye umutezi w'akasamutwe. Ibiri biraje bishyiraho akadomo, ivuga yuko bagiye kubitaho na ndetse bakabakurikirana bakabaha ba nyina. Jackie Sharon, njyewe ndabanza kugaya, nahoze ndeba n'abantu bamukoresheje interview, nawe rega ngo asiga ahamagara press conference, muze kureba mikoro zari zimuri imbere, ariko turaza kubihagurukira for sure. Ubwo umuvugizi wa RIB yari ari mu kiganiro cy'ibisambo yari yafashe ari kugaragaza ku mugaragaro, nibwo yaje kugaragara avuga kuri Jackie w'indaya, aramutotora aramumanuka, avuga yuko natisubiraho agomba kugira imyanzuro amufatira kandi ikakaye cyane. Na ndetse bino bintu ari kugenda yamamaza anavuga ku mugaragaro ku mbuga nkoranyambaga yabyise umwanda, nibyo Jackie yahoze ashyira imbere yuko ari gushishikariza abasore cyangwa abagabo kuza akabavura umwuma, na ndetse n'ibyo yavuze by'uko ngo uriya mugabo ngo nta kintu ashoboye ku kijyanye n'akabariro, aho abantu bamukubise inkwenene biratinda bakagira bati nta kuntu umugabo umwe yaza ngo yemeze ahantu hanyuze abagabo barenga 100, ngo ibyo ntabwo bibaho. Ubwo bamukubita inkwenene batyo, Jackie akomeza kuba igitaramo ku mbuga nkoranyambaga, dore yuko ngo abantu bari kugenda bamuhostinga bamukoresha ibiganiro bigiye bitandukanye, abo nabo ngo bagiye kubikira imbehe bidatinze. Uyu Jackie akomeje kuba agaterera nzamba nyina wa nzamba, ari nako ibintu bikomeza kugenda bikara binaba umwanda. Jackie akomeza kuba Jackie mu mitwe y'Abanyarwanda, ari nako ibyaha bikomeza kwiyongera, ashobora kuzahagarikwa ku mbuga nkoranyambaga. Imitego bise Ndumba, wa mugabo w'agapara gaburungushiye neza neza, ngo nawe yaba yamaze kumukaraba atazongera kugira icyo ahuza nawe, kuko ari kumutanga mu nzego. So guys, icyo nagerageza kukubwira rero nuko uyu mukobwa ngo icyo nagerageza kukubwira nuko uyu mukobwa ngo ni Jackie, mwita umugore cyangwa indangamirwa, ya afite ibibazo cyangwa ibirego byinshi muri RIB, iyo bagenda bamuhanura bamukosora bamubwira ati kora gutya kora gutya na gutya, ibintu byawe bishobora kugenda neza, nibyo bintu atari kubasha kubahiriza kuko bamuburiye kenshi, twese turabizi. So ku bintu agenda avuga bimwe na bimwe urabona yuko RIB birwanya kuko ngo ni ibintu byangiza sosiyete, ni ibintu byangiza sosiyete kubera ko kuri ubu ngubu YouTube barimo barasa nk'abakoze niba ari iki mbuze uko nabivuga, gusa basa nk'abari gukosora ngo bakuremo content ziriya zakoraga mbere zo guharabika, zo gukora ibiki, ibintu bibi, kubera ko ari byo abantu bari bamaze kumva yuko ari byo bagomba kuzajya bashidukira bakareba ari benshi. Ibyo rero nibyo bintu biri kuvaho RIB iri kurwana nabyo ngo bashake content nziza noneho zigisha Abanyarwanda, dufite n'icyo zimariye Abanyarwanda, baba arizo babanyuzamo abantu bazikunde. Muri urwo rwego rero Jackie akaba ari kuzana za content zimwe yahereyeho yambara ubusa agira ibiki, ibyo ngibyo akaba ari byo RIB itari gushaka rero, n'amagambo y'ibishegu nk'ayo ngayo ameze gutyo, ibyo nibyo RIB itari gushaka, ni nacyo kiri gutuma cyangwa gitumye Jackie bamugarukaho banamuvugaho, kandi baranamuburiye kenshi, ni ibintu nk'ibyo ngibyo, kandi wa mugani bishobora no kumufungisha, nk'ukuntu bavuze yuko Jackie aho bigeze abantu bamuhostinga aribo bagiye kujya baba bafite ibyaha kurusha Jackie we nyir'ubwite. Urumva ni ibintu bishobora kuba bigiye gufata indi ntera. kuko abantu bashobora kuzajya bahostinga Jackie noneho barimo bahindura kata uburyo yakoragamo ibintu, kandi Jackie uburyo yakoragamo ibintu nibwo abantu bamukundiyemo. Ubona yuko iyo agarutse muri bwa buryo bwa mbere yahereyeho, aribwo abantu bahita bamwumva neza. Iyo aje mu bintu byo kuburira abantu ibiki n'ibiki, ntabwo abantu bamwumva neza. So Jackie rero aracyarwana n'iryo hurizo ryo kugira ngo abe yagira abantu abwira bamwumve, kandi wo ko abamwumva ni ba bandi nyine bamwumvishije yambara ubusa, agira ibiki n'ibiki n'ibiki. Urumva haracyarimo ihurizo rigoranye, ibintu biracyagoranye. Jackie akomeje kuba Jackie, gusa nyine n'ikibazo cy'amagambo ari kuvugira ku mbuga nkoranyambaga nacyo gikomeje guteza inkeke, kandi koko abantu bari kubyumva nabo bari kubigiraho ikibazo. Nkanjye ubwanjye nari nzi ko ariya magambo ari gukoresha atakihavugirwa, ariko ni ibintu bitangaje nk'umuntu baburiye ushobora kumugiraho ingaruka runaka. So namushishikariza nyine buri muntu wese kugenza gake, iyo bakuburiye baba bakuburiye, ikiba gisigaye ni ukugutwara.